Reka nongere mbifurize ikaze mwe mwese mwakoze subscribe kuri Sower TV namwe mwese mukunda ibiganiro byacu mukamutari mwakura subscribe uyu ni umwanya mwiza kugira ngo muyikore kugira ngo mutazajye mucikwa n'ibiganiro Sower TV ibategurira ucikwe rero n'iki gice gikurikiyeho kandi mukomeze mukore subscribe ndetse na share murakoze. Iyo yari inzira ijya ku kiyaga cya Sake. Ubwo twakomeje turimo nk'uko bisanzwe nuko bigeze nka saa munani turakomeza turamutegereza nuko ntiyaza. Bigeza mu masaa kumi hari umuntu witwa Bosco wahise aza mu rugo ndamwibuka neza yiganye na Dewo ari wo musaza wanjye. Yaje yiruka cyane atarwiyambitse asanga turimo gutonora imyumbati njye na mama ariko papa nta uhari. Mbibutse ko muri ako kanya byari nka saa kumi n'igice za nimugoroba byari ku wa gatandatu. Muri ako kanya simba beshya inkuru nakiriye ntiyashimishije na gato pe. Mwihangane aha hantu yo mageze numva amarira ashotse ku matama yanjye. Ubwo nyine twamubajije ikiri kumwirukansa avuga ko bikomeye tumubajije neza aratubwira ngo Dewo yapfuye. Muri ako kanya mama nawe yahise yikubita hasi. Ubwo nanjye ndarira cyane birenze no kurira ahubwo ndaboroga cyane ndihangana ndamubaza ngo ese yishwe n'iki. Aravuga ngo yarari koga mu kiyaga n'ukuruzi ruramutwara maze arasoma birangira apfiriyemo. Muri ako kanya papa nawe yahise aza yanagasomye tumutekerereje ibitubayeho ko Dewo yapfuye. Nawe yahise atokesha cyane mbona nawe abaye nk'umusazi muri ako kanya. Mbona afashe akaboko Bosco aramubwira ati ngwino tugende unyereka ahantu mwasize umwana wanjye vuba. Muri ako kanya nahise ntangira gutabaza abantu nuko baza kudutabara maze mama nawe bamfasha kumuterura bamujyanira kwa muganga. Bigeze nka saa moya z'ijoro baba baramuzanye namukubise amaso yamaze kuba umweru bari bamuzingazingiye mu ishuka kubera ko bamurohoye mu mazi nta myenda yambaye uruzi rwari rwamaze kuyimukuramo. Nuko ndarira cyane hafi no gusara mvuga ngo kuki koko wemeye ko ibi bitubaho mana. Ubwo yarayaho dupanga kumushyingura ku munsi wakurikiyeho ku irimbi ryaho ryari munsi iwacu ukoze akagendo k'iminota 20. Uwo ni nawo munsi naherukaniyeho na musaza wanjye habe no kuzongera kumubona ukundi mu buzima. Ubwo twavuye ku irimbi nk'uko bisanzwe tujya gutanga amazi yo gukaraba mu rugo mbibutse muri ako kanya mama nawe yari atarakanguka yari yaraguye hasi akimara kumva ko musaza wanjye apfuye. Ubwo nakomeje kuba hafi ya mama turi kwa muganga. Nuko hashize icyumweru kimwe aba arakangutse ansaba amazi yo kunywa ndayamuha. Mbibutse muri ako kanya twari ku bitaro bikuru bya Kibungo aho naho ni mu karere ka Ngoma. Nuko yicura arimo arambaza amazi yo kunywa nuko ndayamuzanira ntarayamuha nuko ambaza ijambo rimwe gusa ngo se musaza wawe hanyuma y'uko uruzi rumutwaye mwaramushyinguye. Sinahise musubiza ahubwo namunamubajije ngo ese mama ko nzi ko arusinziriye nyuma y'uko agwa igihumure wabibwiwe nande ko musaza wanjye yahitanywe n'uruzi. Nuko aransubiza ngo umuntu wese usinziriye ari ku mwuka utarahera aba yumva ibyo muvuga byose n'uri gusambana w'ababyumva. Nuko ndamusubiza ngo twaramushyinguye. Arambwira ngo nzaharanire kugera ku byo batagezeho byose kandi ngo nzange umugayo ngo dore ngiye kuba imfubyi ku babyeyi bombi ngo ariko nzahura n'ibizazane bitoroshye ngo ariko imbaraga nzakura muri ibyo bizazane nizo zizangeza kure ku buryo n'indege nayurira. Ndongera ndamubaza ngo mama ibyo ni ibiki uri kumbwira koko. Ahita ambwira ngo njye nsenga kandi nizere Imana gusa ngo ariko sinzagira umuntu n'umwe nizera. Akimara kumbwira yahise yayura cyane
maze ahita ashyuhirana cyane mu maso arambya neza amaguru ubwo mpita mbona muganga aragarutse amukozeho mbona arimo aramutunganya neza amaboko ayegeranya ahita akurura ishuka mworosa mu maso nuko amfata akaboko antwara hanze nuko arambwira ngo ninihangane mama ashizemo umwuka nararize cyane abantu bose baraho ku bitaro barahurura baza kureba uwo muntu uri kurira yikurunga hasi nuko nkibaza icyatumye uwiteka twanga bigezaho kandi iyo twajyaga gusenga baravugaga ngo Imana iradukunda nkavuga ngo ese Imana yabidukunda ikemera abavandimwe banjye bose bane mbabura na mama wanjye akaba agiye nsigaranye na data kandi nta mibereho dufite ubwo nakomeje kwibaza ibyo byose birangira mvuze ko Imana itabaho nareba n'umuntu wese usenga nkumva mise mwanga cyane nuko igihe cyaje kugera dushyingura mama wanjye maze mu cyumweru kimwe tuba dushyinguye abantu babiri mu rugo maze nabitekereza nkumva agahinda karanyishe cyane twagiye gushyingura mama tumwegeranya na musaza wanjye Dewo mwiza nakundaga cyane muri iyo minsi rero kubera amarira no kwigunga cyane papa nawe muri iyo minsi yari yarafashwe n'ikiniga atakivuga habe na gato ndetse nyuma y'icyumweru ntiyakomeza kubyiyumvisha na gato ko yabura abantu babiri mu cyumweru kimwe birangira kwa kwigunga kumuviriyemo gusara nuko nyogokuru wanjye afata umwanzuro wo kuntwara iwe papa we twari twaramubuze gusa abo mbajije nk'uyu munsi bakambwira ko bamubonye sangaza ejo nabaza abandi bakambwira ko bamubonye rukoma yikoreye ibifurumba ubwo naragiye kwa nyogokuru wanjye ubyara papa nsubiza mu ishuri ndiga nsoza amashuri abanza ariko ngirirwa amahirwe yo kubona umuterankunga mfasha kwiga segonderi ariko muri iyo minsi nkazajya mbona papa agahinda kakanyica cyane atakibuka ko ndi umukobwa we nkarira nkabura icyo nakora igihe cyaje kugera ngeze mu wa gatatu segonderi mu gihembwe cya nyuma twenda gukora icya leta wa muntu wandihiragaza kuza gukorera agisida y'imodoka arapfa mbura uko mbigenza ndarira ariko ndihanagura muri iyo minsi nabwo sinari nyibona data noneho nza kwakira amakuru mabi ko nawe yitabye Imana mba mbaye impfubyi birarangira iri ni iherezo ry'igice cya kabiri uko najyanwe ikuzimu nkamarayo imyaka irindwi kugira ngo utazacikwa n'ikindi gice cya gatatu cyusabwa nta kindi no gukora subscribe kugira ngo nidushyiraho ikindi gice uzabibone mu buryo bukoroheye muri notification komeza kandi ukore share ndetse munakore like ndetse mutange na comment ni inkunga ikomeye cyane kuri twebwe murakoze.